ndagushima mana kuko wantabaye nacyo nagusinza uzamiherezo ryiza kuba ukumuntu biri mu maboko yawe imana itabara kandi uri imana itegeka umuntu wese abuko wabivuzeho ufite ijambo rya nyuma ku muntu warakoze mana zabiki imana yakuvuzeho nuzaba w'icy'abantu bakwifuriza Bahari kimana yakuvuzeho ni akagira uwivanga mu buzima bwawe imigambi y'abana b'abantu siyo imana yewe inama nkugiriye ubahi yakuremye nimba hari kimana yakuvuzeho ni akagira uwivanga mu buzima bwawe imigambi y'abana b'abantu Imana yewe inama nkugiriye ubahe yakuremye uzabikimana yakuvuzeho uzabicyabantu bakwifuriza imigambi y'abana b'abantu siyo imana yewe inama nkugiriye ubahe yakuremye Mose uburyo yahizwe bigera naho imana imurika mu gitebo ariko kuko imana yari ifite umugambi niyo yamurinze amaboko ya farao kugira ngo azayobora abisirayeli abakize uburetwa bw'egiputa wibuke Mose uburyo yahizwe bigera naho imana imubika mu gitebo ariko kuko imana yari ifite umugambi niyo yamurinze amaboko ya farao kugira ngo azayobora abisirayeli abakize uburetwa bw'egiputa uzabika imana yakuvuzeho abantu bo bakwifuriza imigambi y'abana b'abantu siyo imana yewe inama nkugiriye ubahe yakuremye erega iyicarire kandi utuze niyifite ijambo rya nyuma ku muntu abavuga ngo uzapfa nacyo wimariye simana yabivuze komeza usenga imana yawe erega iyicarire kandi utuze burya imana niyifite ijambo rya nyuma ku muntu abavuga ngo uzapfa nacyo wimariye simana yabivuze komeza usenga imana yawe imbaraga zawe ndaziuka sinavuga yuko wanyibagiwa imbaraga zawe ndaziuka sinavuga yuko wanyibagiwe waninde yubugingo mana ndakwibuka sinavuga yuko wanyibagiwe imbaraga zawe ndaziuka sinavuga yuko wanyibagiwe nacyo nagushinza mana waranabaye sinavuga yuko wanyibagiwe imbaraga zawe ndaziuka Ziruka, sinavuga yuko